Abanyempano tuze tubakusanyirize hamwe, bakurane. Nibigenda neza, uyu nguyu akafitinga muri project, tubana igihe kirekire cyane, ko no kubana imyaka myinshi. Uwo tubona ko projet igenda imusigamo gake gakeya, bitewe tukabona kandi twabona igisubizo ku isoko tumaze kumuseringa, it's okay, turashyira ku isoko tujye gushaka undi. Ubona ko ariyo gahunda ya Chelsea. Kandi jyewe natangiye myiseka, ariko ntangiye kubona ko iri sérieux. Ndabona projet ya Chelsea igomba kuba iri Iri sérieux gukora. kuko ko irimo irabona ibisubizo ku isoko, ikabona ibisubizo mu kibuga. Noneho kuri uyu musore, nubwo ari muto, imyaka 19, asa nk'ufite mentalité nini, ko yabaye kapitene y'ikipe ya Ajax, yikapiteninze y'igihe. Imikino 111 ayikiniye, igihe cyose ahamaze. Ubona ko ni muto, ariko ni umwe muri promising. Reba hari muri défense bari ku mugabane w'i Burayi batanga icyizere. Impano zihari, yari arimo. Bamuscoutinze cyane ngo bamukundiye uburyo afite na dribbling ability, mu défense ushobora gukina umupira. Niyo mpamvu ashobora no gukina kuri gatatu, agatanga umusada kuri Marc Cucurella. Kandi buriya Marc Cucurella, nubwo bavuga ko ashaka kongera amasezerano, mu gihe atangiye kuza bids muri mizi muri Saudi Arabia, 52 bamuguze bamuvanye muri Brighton, ushobora kubona Al Nassr itanze cyangwa indi kipe yo muri Saudi Arabia iyarengeje. Chelsea muri gahunda ikubise nka 70. Chelsea muri gahunda Chelsea yarayafashe. yo kugurisha yamugurisha. 70. Uretse kugira ngo Akina. ahataje ku busa, nimba yinjiyemo ko ubushobozi afite cyane kuruta ahandi hantu hose akina ni ku mwanya wa gatatu. Marc Cucurella, by'amahire wenda ntaya makipe tuvuga ngo y'iwabo arimo kumuhamagara, Barca cyangwa Real Madrid, yo ntayo. Ariko nawe ashobora kuzatekereza ati ko ibishoboka mbitwaye, ntajya gukorera amafaranga nanjye. Kandi Chelsea ubona ko itazagurisha abakinnyi, kuko uri umutitire wenda wa ushaka kugenda gusa, hari n'igihe neza biba ngombwa ko igushyira hanze kugira ngo ibone ukuntu ikoresha abandi bakinnyi bayo, kuko nk'uyu hataraje ni mutoya, afite iyo polyvalence, ashobora kuba yakina imyanya, yakinira kane, gatanu na gatatu. Araje uyu mwaka, wenda azigira ku birenge bya Cucurella, ariko se nikiza ko mu myaka 2, 3 bizaba kimeze gutyo, Cucurella azaba yaratanze umwanya. Nazamura nafata urwego, nafata umwanya azakina rwose. Nazamura urwego bizakunda, ukabona ko nyine ni projet ubona ko nyine Abanyamerika barayizi. Baraje bafata undi muvuno Chelsea yari isanganywe, bawushyira ku murongo, kandi ubona ko bitangiye gutanga umusaruro, bitangiye gutanga umusaruro vuba ugendeye ku muvuno wabo bari bazanye mushyashya tutari tuzi ku ma club makuru, yuko habaho ikipe ishobora gutegura uburyo itwaramo ibikombe ikanagurisha. Ntabwo twari tubizi muri aya makipe makuru. Twari tuzi ko zigura produit fini, bigatwara ibikombe, bakagenda hakaza abandi. Ariko ubona ko Chelsea y'umushinga mushya, youth project, bato beza batanga umusaruro mu kibuga no ku isoko. No ku isoko ubona ko birimo kwifasha cyane. Kandi twebwe tuzatubona abakinnyi uyu munsi byahombye, bazajya hehe? Bizagenda bite? Ariko niba ari ikipe ifite isoko ry'abakinnyi ni Chelsea. Cyane ko erega nifite wa mugani Arteta. Ejo bundi Arteta hari ijambo Arteta yavuze bituma nditekerezaho. Beni bamubajije impamvu, ati kuki uri kugura muri Chelsea, kuki buri mwaka ugura muri Chelsea? Rero ati erega iriya kipe igira abakinnyi beza. Cyane pe. Turavuga ati Chelsea ni ikipe igira abakinnyi beza. N'abahorana. Bivuze rero no irimo irabategura, ubona irimo irakora benshi par rapport yaba yarafite mu myaka cyane ishize. pe. Bivuze ngo umwaka utaha uyu naramuka adeliverinze neza, harimo undi mudefanseri uzasohoka. Kurambagiza Direct. kure birahenda. Direct. Aya ni kure. Ubundi ni gute ufite amakuru ya kure? Kurambagiza hafi. kure ni amabara. Amakuru ya hafi ni sawa. Umwana nimwe ugiye muri Indoneziya nzaba mbarira. Chelsea igira abakinnyi. Se buriya nka buriya bagiranye beef akahukana, Yakwakanira. yajya gucyura Indoneziya? Nyanyagira. Yanyagira Indoneziya gucyura. Ahubwo se amujyanye gutura Indonesia. Ako kwahukana ko ntikabura, ntabwo wabana na muvandimwe ngo wabiye byose biragwa. Ariko azaba yaramenyereje ko abantu bose ari ba sister da, hari ikibazo na yahukanye muri Indoneziya, twajya gucyura Indoneziya. Ahubwo yavanye umuvuno, kuko Indonesia ariko n'umugore ntiyapfa gutekereza ko Ariko awukora. abagore bafite amafaranga, uriya mugore afite amafaranga, uriya mugore utega jet privé. Sinabonye avuze ngo agiye muri jet privé muri Hong Kong kuri match ya Arsenal. Ni akazi kaba kamweje fone. None se ukeka ko azaba hano azaba yakaretse? None se narongorwa azaba yakaretse? Bashaka kumutera ubwoba se? Njyewe ndimo ndibaza niyahukana legend azajya gucyura Indoneziya. Imana imfashe gusa uyu munsi abe yamusubije, babe bavuganye. Yamubonye se? Ntabe yamubuze. Amaze iminsi amubura. Uyu munsi wo atari bukandagira hano rega haramufasha, atari bukandagira ntabwo kuri Aranamurinda. telefone biragoye. Aranamurinda. Hari igihe umuntu batari kumwe. Hari igihe umuntu yibonera umuntu ahantu kure akamubona. Ubu i Kigali yose yarebye araheba, mu majyaruguru arashakisha araheba. Ahubwo yari ashoboye n'Umunyaindoneziya akazi niwe ari bumushobore. Kigali se baramuyobewe? Urukundo rw'iyakure ni scam. Oya, barahuye, ntabwo ari iyakure. Yanyumvira. Kandi barahuye. umwe ari akanya ari iyakure. Bapfaga guhura bagakora ubukwe. Erega bavuye umwe muri niyimuka. Erega bavuye muri vacances, ariko uyu nguyu ari mu biki? Abantu bavuye muri vacances babona ngo ni iyakure. Ikipe ya Real Madrid, ikipe ntabwo tuza kuyishyira amakipe nawe ku isoko yashobewe mwa bantu, icyo bita gushoberwa, kuko umumediyateri arava hehe uri ku rwego nk'urwa Rodri? Njyewe No kwirenganya mbona nta n'uhari ngiye. Njyewe mbona barakoze ikosa, mbona bari bwumve igitekerezo cy'umutoza akizi Cya Zubimendi. Cya Zubimendi. Umutoza yaraje arabwira ati: "Uyu muntu ndamushaka." Mwituma agenda. Umwana we abasera aravuga ati: "Nanjye ndategereza icyemezo cyanyu mbere yuko njya mu Bwongereza, nubwo nahaye ikipe Arsenal ijambo, ariko muje ntari kwisubira." Batangira kwiryagagura, batariko arinda ajya muri Arsenal. None batangiye kumushakisha, birarangira bameze nka Barca yagize kujya kuzana ntuzoro Romero. Gushaka umuntu. Barca yagize kwirya. Ubwo ugeregeje rero Romero wa bariyeri yaba ari nde ku isoko? Ntamubura. Ko Romero yarawuteye. Ba Romero barabuze mu makipe ntibahari. Uteye. Romero yarawuteye muri Barça. Aba rero Romero mu makipe ntabafite, yabazi bazabura se? Ariko gusa icyo nashimye ni ukubona ko médiane ifite ikibazo, kuko hari n'iminsi yashize ukabona ntabwo bashaka kumenya ko ikibazo gihari. At least ko warabonye ko ikibazo gihari, bishobora kuba kuri isoko wenda bikanga, ariko mu kwa mbere bakamubona, wenda mu barimo kwitwara neza mu makipe atandukanye. Ariko impungenge nabaga ngira ntibabona ko médiane yawe ifite ikibazo, kuko n'abadefanseri bakubitisha ekipe ari uko médiane yawe ihagaze nabi, bahaca abantu bose birukanka bagerayo biboroheye. Ariko kuva Xabi Alonso abona ko hari ikibazo, Rodri bishobora kwanga uyu munsi ngo ntibikunde, ariko wenda ejo twabonye ko Chelsea nta kitagurishwa, ajya kwa Caicedo ugasanga aramuguhaye, cyangwa ba Enzo Fernandez, ukajya kugerageza amahirwe suri Baraneza akabafasha ino minsi. Inde? Barera. Yakina hariya se kwa Rodri? Erega barakina nimero 6. Bakina nimero 6 typique. Ukeneye umukino uza kuza gutanga umusaruro mu kibuga hagati. Ariko hari igihe bajyaga bakinisha Ceballos agakina neza. Nawe uri mubi. Yakinye match 15 nziza, ndazibuka, ariko nyuma yaho Ceballos yakinye match nziza, ahubwo ni uko yaje kugira ikibazo cy'imvune, Yagarutse ari hasi atagira cyane. confidence. Ariko baramutse batamurekuye bashaka kumwiza, ntabwo ari umukinnyi washingira ko mu gihe abuze ikindi gisubizo hanze Ubundi niko kirambye. bizagenda. Ko ako ujya kuzana undi mwana muto ushaka gukurira aho ngaho ukeneye Ceballos Ko ukazagura Ceballos nayo yari kuri Umutipe lisite y'abakinnyi bagombaga gushaka uburyo basohoka muri Real Madrid, ariko byarangiye akuye kuri lisite, bisobanuye ko uwo mwanya n'undi azawubona. Ariko Ceballos nimba ageze imyaka imikino 15, ashobora kuba ari mwiza rwose, yandikiwe kuzakina. Sinzi ko ari azakina imeze nk'iriya. Ntabwo waba ari Real Madrid ngo ujye kushingira usanga kuri Ceballos. Erega ikibazo Ubwo nayo byatanira tuba tubireba. Ikibazo cyane Real kinini seri ni uko nawe mujene atazatangira nabo saison w'Umwongereza. Jude Bellingham kubera urutugu. yarabazwe urutugu. Urumva harimo ibibazo byinshi. Azagaruka mu hafi mu kwa cyenda, mu kwa 10 gutyo. Harimo ibibazo byinshi cyane, bagomba gutangira kugira aho yaje mu Bwongereza ko arimo abamediyateri. Na Mendy nawe nubwo atabaga akoreshwa, ariko ngo ntazaba ahari mu gutangira shampiyona. Ntacyo azica n'ubundi. Yagiye muri shampiyona Portugal, akunda kuvayo abakinnyi bakina hagati beza. Ubu yakwigire kuri kapiteni wa Sporting. Uriya mu Dani wa bamufana Arsenal ufite na tatouage. Kariya kagabo ko kari seri. Homugirande. Ii. Homugirande ni bamwita. Homeland. Homugirande. Kariya kagabo ko kaba kari seri, ko gafite kaba gahekenya n'amenyo, gakina umupira gahekenya amenyo. Ilma. Kimubangamira Man United buri gihe ko yari muriho. Kariya kantu mani se yamugora buriya. Yari muriho. Kariya kantu ugenda gatekereza, si impamvu karahita kanza mu mutwe, gakina gahekenya n'amenyo. Tottenham yari igiye kugura, tukeka no ukuboko ni ugusiga. Gafite tatouage ya Arsenal, bati yo. Ujya urakubitisha, ariko ibyo bintu Baramubwiye ati: "Keka ukuboko ugusize kaza ntako ufite." Nijye mu gihugu cy'Ubudage, ijye muri Angelo Stiller. Angelo Stiller. Baramwanze kuko n'ubundi yari yavuzwe mbere Angelo Stiller, ko birangira ntacyo wakoze. Bamujije siriya nkovu. Yakwivuza agakira se cyangwa yakina yambaye masike? Nibatekereze nibaze mu gihugu cy'Ubwongereza gushaka umukinnyi mu Bwongereza, bari mu Bwongereza, amakipe arabafite. Cyangwa bajye kuzura Palhinha, Joao Palhinha. Bayern. Burya yanapfa no guhagarara, yahapfa kuhagarara. Yaba ari igitekerezo cyiza. Ubu rwose Palhinha yapfa kuza kuhagarara hariya hantu hari inyuma hari iki, kuko hari ikibazo kiri sérieux. Palhinha yaza agafasha bikeya, cyangwa se baze mu gihugu cy'Ubwongereza, Moise Caicedo arahari. Watanze amafaranga ukazana Bruno Guimaraes ko Newcastle ishonje. Muri Guimaraes si umukinnyi muri Real, ubundi ni gute bakina muri Newcastle? Kari kapitene ko ari kubishyura ukagenda ikamuzana. Bruno Guimaraes ni gute bakina muri Newcastle? Yamanukana 80, ntabwo Newcastle yazanga n'umukinnyi ari abakinnyi. Muto. Bano bakinnyi bahita bapfa mu mutwe bati: "Nagiye nanjye mwinyicira chance." Yakongera kuba Yagiye Brighton igashaka Carlos Baleba. Uriya baracyari muto cyane. Real yagiye Umupira wuzi ntawuzi. Arawuzi. Sawa. Real yagiye kwitabaza abakinnyi, nawe rero byakomeye. Ikibazo yabaye rupopo, kongeramo undi yabyaye rupopo. Ariko iyo Angelo Stiller Nishake umuntu witwa kapiteni wa Sporting Club de Portugal, imushyire ibiceri amanuka. Cyangwa uriya musore bavuzweho wa Stuttgart. So, you say nyine Angelo Stiller. Stiller, Angelo Stiller. Ikibazo Angelo Stiller nawe ntabwo ari typique nimero 6, ni box box. Sura munyadanimarike. Ura Denmark akina naho ikinyamenyo, ni umuntu mubi cyane. Mushobora kubitisha. Nta muntu igitangaje niyo bakinnyi batsinze igitego, ntabwo baserebura aseka, aserebura batunga intoki kugira ngo mugere ku myanya yanyu, kandi igitego cya 5-0. Kuko Real Madrid zo Reba kapiteni w'abatoye. Haaland yashyiragamo hat-trick, akamutunga urutoki ati: "Garuka mu mwanya wawe." Abaserebura agira gutya ngo mugaruke mu myanya yanyu, ntabwo ajya aseka, aba yakenyeye amenyo. Uriya niwe nshaka. Igisubizo Noneho mu nikigeraho gikomeye cyane. kikaboneka, tuzabimenya. Tuzababwira. Tumenye turebe uko. Cyangwa yifatira Thomas Partey w'umunuzi. Ayiwe. Real Madrid. Oya, ni muzima, ariko biriya birego Biriya birego kwa Real Madrid ntibikunda. Real iragira ikabikiriyaringa biriya. Oya. Biriya bya Niyohereza abagenti bayo, niko isanzwe ikora. None se Real Madrid si Ahubwo se Real Madrid si mafia se? Ahubwo se umuntu ufite urubanza yemeye gusohoka mu gihugu buriya? Niyohereza Asohoke mu abamafiya gihugu. bayo bajye gukirenga biriya bintu, izakina umupira. Ndetse afite nationalité Espagne reka, afite nationalité Espagne. Afite nationalité Espagne reka, uriya musore witwa Imyaka myinshi. Thomas Partey. Ikibazo ni kimwe. Nagenda cyane asubire mu rugo muri Espagne gukina umupira. Nta mukinnyi nabonye yashyitse biriya birego nyuma y'imyaka nk'ibiri. Ariko bya niba icyo Perez nabyo se agenda yasize amasezerano muri Arsenal kuko ari gukina. Yari ko Ibibazo yari bugire, Arsenal yamuprotectinze imyaka ingahe? Nivuga ahubwo Real Madrid Arsenal yakoze ibara. Madrid nibaza Arsenal ati: "Mubigi mwabigenje mute?" Kugira ngo imare imyaka 2 bita bitavugwa. Umwijuto w'ikinonko. Thomas Partey yakoze ibara. Ni umwijuto w'ikinonko nyine. Yari n'ibihumbi sengane kubikorera ibyo ngibyo. Ariko akabaho umuze ikibazo, amaherezo se akorere senga. Oya, urumva tuvuga ati ngo uzashaka ko uzasohoka byakemutse. Nari kubwira Arsenal ni kugira ngo nongere amasezerano mu nkuru kiriya kirego, mukoreshe uko mushoboye kiriya kirego kiveho burundu. Ubundi nkinire ryari? Nyine imyaka yanyu mushaka mu ayo mushaka. Okay. Reka dusoreze kuri izi nkuru z'umuzamu na Manchester United, biravugwa ko.